Ngenda gushaka ngo tubonane nkakubura. Biriya bintu by'ubukene nyine bari kuvuga, nkavuga: ese koko byaba ari byo? Kuvuga nabi natwe ntabwo tuba dusigaye. Uko ubizi hari ikibazo ufitanye n'Imana. Uko ubizi, wowe ukunze nyine ugomba ndi busy, nkavuga ndaza kuza kukuvugisha, ugasanga nashyira amajoro nitira mu mashini editinga, ndyama nyine, nkabyuka ari ikidako, nkongera kubyuka byinshi nyine. Daddy, rero urumva ko kubiri kumara iminsi nyine tutavugana, tukanashakana tukaburana. Nashaka nyine, nashaka kubaza iby'akazi. Ejo bundi mu cyumweru gishize ntabwo nakoze, n'iki ngiki kirangiye ejo ntabwo twahakoze. Ubwo nashaka kubaza na gahunda y'ejo, ubwo ngubwo n'ubu niba tuzakora. N'uno munsi ntabwo wakoze, ahubwo n'ejo ntabwo bazakora, ariko abazaba bazaboneka ku cyumweru badashobora gukora neza. None si Daddy, njyewe bino biboro byanteye impungenge, ni ibiboro nyine. Nanjye urumva mba ndi kubihuza, nkabihuza na biriya biboro bindi ibyo numva uriya muniga wo kuri 3D Kamarade. Kuri Kamarade, urumva nka bose basi hari ahantu bihuriye. Mwana, ngenda gushaka ngo tubonane nkakubura, sibyo? Tubiganireho, mubaze ikibazo gihari. Ihangane, ihangane kabisa, ihangane. Urumva nkakubura, na biriya bintu by'ubukene nyine bari kuvuga, nkavuga: ese koko byaba ari byo? Imodoka niba ngo wayigurishije, nashatse duhure tubivuganeho, umbwire izi modoka waba warayigurishije ntidukore. Nyine nanjye ndi kwibaza ikibazo cyaba gihari, nkareba si turi gukora, nkareba amagambo bari kukuvugaho, nanjye nkumva birambabaje kabisa. Rero umuntu, man, kira urabizi pe, urabizi uri umuntu twababaranye, uri umuntu twakoranye ibintu byinshi, uri inshuti yanjye. Rero ntabwo ibintu byaba bigeze hariya kandi mbibona ko atari no gukora, byanapfumwa n'uwo mushahara umuntu akawukuraho, man. Ariko byibura Ndetse Kira, ndakumva. Umwanya urumva ariko umunaniro umva. Njye ndi kukumva Wowe kabisa. Wowe ntwari, ubwo imbona atarimo turaza kuza kuvugana ndi. Nyine umva mubwire. Wowe ni iki imitsi wazi, tukaza kuza kuvugana nyine turi kumwe. Ese turaza kuvugana ryari, wanga ko tunabonana ngo tunaganire turi kumwe? Njye ntabwo, ariko ndakubwiye ko mba nabyanze mwana, mba nabyanze gute gukora uko nyine mba ndi busy, ndi guhiga utuntu n'utundi, twumva ndi guhiga mwana, ndi guhiga nyine, urabizi, kandi amajoro Ngaho mva nkubwire, ngaho basi mari impungenge nose tuzakora ryari? Tuzakora ryari? Gukora iki kimwe dushobora kudakora, tugakora mu cyiza nyine tu. Mu cyumweru gitaha. Urumva uno munsi wo ntabwo mwari gukora nyine, ariko ejo rero twari bukore nuza Gahima afite ubukwe ejo. Umva rero narebye mbona kujya mu kazi, umuvandimwe afite ubukwe, ndavuga ni reka mbisubike. Ubwo ndashaka kubaza cyangwa nimba ku cyumweru yaboneka. Ariko nanone Gahima niba afite ubukwe, urabizi dusanzwe tunakora udahari, Soroba akaba aba ari kuyobora tere cyangwa Deva akaba ari kuyobora tere, wowe wajya mu bukwe twebwe tugakora. Wapi mwana, ibintu byo gutererana ibintu nkabihereza abana ngo babiyobore nibyo byatumye ibintu binasubira inyuma mwana, n'ibiciro byanjye bikaba bigeze. Ndashaka kongera kwihagurukira niyandikira, nta bintu byo kujya ntererana ibintu ngo mubikore, ntabwo tashi yanjye mwayishobora. Usanga nyine kugira ngo muzandike ikintu uzi filime, uzi ko mfite filime zigera mu 100 hano mu gihe, ariko bakoze ndagiye nsiba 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 nsiba. N'ubu hano ndazifite filime zigera mu 100 ntagasohoye kano kanya, ariko ndayisohora ikagira 3000, ikagira ibihumbi bingahe. Rero bivuze ngo hakenewe njyewe, ntabwo njyewe ugomba kwigira mu kibuga kongera gukora boro, ntabwo itari njye wayigezemo igitekerezo, ntabwo izongera kuba iyo boro. None se Kira, reka njye kukubaza ibi ngibi, nta kindi kintu mbangira ngo nsobanukirwe, nuko mbangira ngo n'abantu, man, abantu bari hano hanze bari kubihuza, bari kubona tudakora, utakikora. Reba igihe uherukira kugira gusohorera video, bakabihuza na biriya bari kuvuga. Uri kumwe nande nyine? Uri kumwe nande, ko ari ibintu mpuzamahanga ngomba kugataha? Genda njyenyine, Kira, genda njyenyine. Ntaho, ntacyo, ukomeza umbwira. Nta muntu turi kumwe. Nanyumva nyine wowe. Abantu Yewe. barabihuza mwana. Reba amagambo uri kuvugwaho mwana. Iyo bari kukuvuga nabi, natwe ntabwo tuba dusigaye. Iyo bari kugusenya, natwe baba badusenya. Nsutsu, Nsutsu. Ndi kukumva. Kubizera, hari ikintu Imana idushinja? Ntacyo Imana idushinja, ariko Imana ntabwo ari nk'abantu rega. Abantu batekereza. None se abantu nibo bamaye ibintu nagezeho, cyane Imana yabibaye? Imana yabiguhaye, ariko nyine. None se uko ubizi, hari ikibazo ufitanye n'Imana, uko ubizi wowe ukunze? Nta kibazo ufitanye n'Imana, nta n'ikintu Rero ufitanye. rero Nta n'ikibazo ufitanye natwe, nta n'icyo twigeze tunagirana. Rero iyo abantu bari kuvuga kuriya ngo wakennye, bakabona tutanakora, urumva ni ikibazo gikomeye pe. Humura, as long as.